Ikaze kuri Ndabaga TV, urubuga rw'amakuru rw'ibitekerezo. Mbere yo gutangira reka mbisabire ushobora gukanda kuri subscribe, ugakanda kwibagera kuri like, share kandi ugatanga n'igitekerezo cyanyu. kandi mbibutsa ko mushobora kunyandikira kuri adresse email byageze kwa ndabaga@gmail.com. Uyu munsi amakuru yacu agizwe n'ingingo ebyiri. Iya mbere ikaba ari uburyo igiciro cy'amavuta mu Rwanda cyikubye kabiri. Ibyo tukaba tugiye kubigereranya n'ijambo Paul Kagame yavuze ku itariki 27 Ukuboza mwaka wa 2021. Inkuru ya kabiri turagaruka ku mwambari wa FPR mu Bufaransa witwa Sira Sylla. Abamukorera bakaba bamaze iminsi bamushyize hanze kubera uburyo abatoteza. Ibisa birasabirana, dukunze kwibaza ni gute umuntu muzima yakorera agatsiko k'amabandi n'abicanyi. Tugiye kureba uwo Sira Sylla uwo ari we mu gihugu cy'Ubufaransa. Mu Rwanda ibiciro by'ibintu bikomeje kuzamuka. Mu ijambo Kagame yagejeje ku Banyarwanda ku itariki 27 ukwezi kwa 12 mwaka wa 2021 mu gihe cy'iminota 7 irengaho gatoya, yavuze ko u Rwanda ruhagaze neza, yibanda ku mutekano, aho yifatiye ku gahanga abo yita abanzi b'igihugu. Avuga ko abagikoreye amakosa bazashyikirizwa ubutabera. Twizere ko nawe ubwe atibagiwe mu bantu bazashyikirizwa ubutabera. Rero muri iryo jambo Kagame yarihanukiriye avuga ko mu gihugu muri rusange ibintu ari bizima. Avuga ko ibiryo bihagije mu gihugu, anavuga ko ubukungu bumeze neza, ko COVID-19 itabuhungabanyije. Nk'uko twabibonye kuri RBA, yasohoye inkuru igira iti ikiguzi cy'amavuta yo guteka cyikubye hafi inshuro 2 mu Rwanda. Reka tubanze twumve amakuru uko yatangajwe na RBA. Uru ni uruganda Manibu Industries rutunganya amavuta ava mu gihwagari mu karere ka Bugesera. Ni uruganda rufite ubushobozi bwo gutunganya toni 30,000 z'amavuta y'igihwagari buri munsi, ariko kugeza ubu ubuyobozi bw'uru ruganda buravuga ko ibyinshi mu bikoresho rukenera birimo n'ibihwagari rubikura mu bihugu byo ku yindi migabane. Aba bavuga ko ikiguzi cy'ubwikorezi ku isi cyikubye hafi inshuro 3 muri ibi bihe bya COVID-19 bituma igiciro cy'amavuta kizamuka. Ava mu bihwagari nk'uko bivuze ni ibihingwa, ariko iyo urebye neza muri iki gihugu nta hantu bihingwa. Tukemporota raw material ziva kure, ziva Ukraine, zikava muri Poland, zikava no muri Argentina. Kubera rero iki gihe cya COVID, muri iki gihe ibintu byose bikoresha inzira y'amazi byarahenze. Ni mu gihe abakoresha aya mavuta mu guteka amafunguro bavuga ko asigaye ahenda cyane. Amavuta yarazamutse cyane, yaguraga litiro amafaranga 1,800 none igeze ku 3,000. Ntabwo rero tukibasha kwigondera benshi muri twe. Byatumye abantu batangira no kurya amavuta atari meza. Hari amavuta nyamona menshi yaje, noneho umuntu yajya kurebera mu giciro kubigurika ugasanga ararya amavuta atari meza. Icyo ni icyambere. Cya kabiri, hariho kuyakoresha inshuro nyinshi, ugasanga urayatetse, bayatetsemo amafiriti, barayabitse, kandi ubwo niko kora uburozi. Umuvugizi w'urugaga rw'abikorera mu Rwanda Ntagengerwa Theoneste avuga ko batangiye kuganira na Leta uburyo iki kibazo cyabonerwa ibisubizo, kandi ngo hari ikizere ko nyuma y'ibiganiro ibiciro by'aya mavuta bizagabanuka. Ntago PSF ivuga ngo ufite igisubizo yonyine, ahubwo mu biganiro igirana n'inzego zibishinzwe niho hava igisubizo ko batireka se tube twafata icyemezo cyo kugabanya umusoro, dufata icyemezo se cyo kuba twafasha abatumiza ibintu muri urwego tubigenze gutya na gutya. Nk'uko uhagarariye PSF yabivuze, byaba byiza Leta y'u Rwanda ihagaritse gufata umusoro kuri aya mavuta, ndetse no ku bindi biribwa byaba byariyongereye igiciro bitewe n'uko abaturage bashobora kuza kwicwa n'inzara.
kandi bakabikora mu nyungu rusange kuko guteka amavuta ukayakoresha inshuro nyinshi bishobora gutera indwara zikomeye mu banyarwanda. Ni ukumirwa gusa aho umukuru w'igihugu ahaguruka akavuga ko ibintu bimeze neza, hadashize n'ibyumweru bibiri inkuru zigakomeza gusohoka zivuga yuko ibiciro bikomeza kugenda byiyongera. FPR turambiwe ibinyoma byawe. Turacyari kumwe kuri Ndabaga TV, reka twongere kubasaba batarabikora kuduha subscribe, noneho amandi mwese kuza kuduha like no gusangiza abandi iki kiganiro niba mwagikunze. Tugeze ku nkuru yacu ya kabiri igira iti umwambari wa FPR mu Bufaransa yifurije umukorera ko Sogokuru we yapfa neza. Tukaba tugiye kugaruka ku mudepite wo mu Bufaransa witwa Sira Sylla. Uyu nguyu akaba ari umufaransa ukomoka muri Senegal, akaba yaramenyekanye kubera uburyo ki yagiye mu kibazo cy'u Rwanda akerekana ko ashyigikiye FPR cyane, akajya yerekana amafoto ye ari kumwe na ambasaderi wo mu Rwanda mu Bufaransa. Akaba yaranagiye mu Rwanda inshuro ebyiri ariko araza kubyivugira. Mbere yuko tujya ku nkuru y'uburyo atoteza abamukorera, reka tubanze turebe ku nshuro ya nyuma yavuze ku Rwanda mu itangazamakuru ryo mu Bufaransa. Muze kureba uburyo ki yari ameze nk'uwasinze. Icyo gihe byatangaje abantu, yavugaga ameze nk'umuntu wasinze kandi bikagaragara yuko atazi ibyo arimo kuvuga. Turareba iminota mike cyane y'icyo kiganiro, akaba ari ikiganiro kimara iminota 40, tukaba tugiye kureba iminota itarenze 5 kugira ngo abatamuzi mu mwibonere cyangwa abatavuga ururimi rw'igifaransa murebe uburyo umunyamakuru yamubazaga ibibazo we agasubiza ubona nkaho atumvishije ibyo yabajijwe. Sira Sylla, vous nous avez rejoint, vous êtes avec nous par téléphone, députée La République En Marche et présidente du groupe Amitié France-Burundi Rwanda. Vous nous prenez en cours justement sur cette question des excuses. Emmanuel Macron pourrait-il effectivement faire des excuses aux Rwandais? Sira Sylla, mugeze mu kiganiro cyatangiye, mukaba muri depite wa République En Marche, mukaba muhagarariye groupe y'ubucuti hagati y'Ubufaransa, Rwanda, Uburundi. Muhageze tugeze ku kibazo cy'imbabazi, none Emmanuel Macron ashobora kuzasaba imbabazi abanyarwanda. Madame, moi, je tiens à souligner que je suis présidente du groupe d'amitié, oui. Je suis très engagée sur le sujet. Je suis partie 2 fois au Rwanda. Je travaille énormément avec la diaspora rwandaise. Pour preuve, il y a la semaine dernière, pour la journée de l'autisme, j'étais encore avec le Rwanda. Madame, ndashaka kongera kuvuga ko ndi president wa groupe y'ubucuti Ubufaransa n'u Rwanda. Yego, ibyo bintu birimo cyane. Nagiye inshuro 2 mu Rwanda, nkorana cyane na diaspora nyarwanda. N'ikimenyimenyi mu cyumweru cyashize ku munsi mpuzamahanga wa autisme nari ndi kumwe n'u Rwanda. Et Emmanuel Macron, je suis désolée, mais Emmanuel Macron, c'est le président de la République qui a pour la première fois parlé d'un génocide des Tutsis et pas des Rwandais. C'est le président de la République qui a ouvert les archives, plus de 8000 archives, on a eu le résultat avec la commission du CLEM. Emmanuel Macron, twumvikane, Emmanuel Macron ni umukuru w'igihugu. Ku nshuro ya mbere wavuze jenoside y'abatutsi, navuge jenoside y'abanyarwanda. Ni umukuru w'igihugu wafunguye ububiko bugera ku 8,000. Tukaba twarabonye ibyavuyemo muri commission du CLER. Y arriver et il faut mâcher, il faut avoir du recul sur tout ce que la commission a dit. On a les faits et moi je les entends d'un aveuglement continu à soutenir un régime raciste, corrompu,
qui, voilà. none ubu ngubu umuntu agomba gufata umwanya wo kwiga ibyo komisiyo yavuze byose. Kuri njyewe uko nabyumvishe ni ugufunga amaso guhoraho ku ngoma yavanguraga yaryaga ruswa. Ni ibyo ngibyo Emmanuel Macron. Et ça vous suffit? Vous pensez que ce sont des pas suffisants, en tout cas pour l'instant? Kuri mwebwe murumva bihagije, murumva ari intambwe zihagije kuri ubu ngubu? C'est pas suffisant. Non, mais attendez, on a un constat qui est clair et net. Mais ensuite, il me semble que le rapport fait plus de 2000 pages. Moi, j'ai eu tout avant. Donc, on fera ce qu'on a à faire. Mais je pense que depuis, moi qui suis président du groupe d'amitié, quand j'ai pris le groupe d'amitié, il n'y avait plus aucune relation. Moi, je suis allée 2 fois au Rwanda. Ntabwo bihagije. Dufite ubusobanuro buhagije bwumvikana. Ndumva raporo ifite amapaji arenga 1000, njyewe nayibonye mbere y'abandi. Tuzakora ibyo tugomba gukora. Njyewe uyoboye groupe y'ubucuti, nyifata nta mubano wari ugihari hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa. Njyewe nagiye inshuro 2 mu Rwanda. Alors justement, vous êtes allé 2 fois au Rwanda. Pardonnez-moi, Sira Sylla, comment le perçoivent-ils, ce rapport, les Rwandais? Pas juste Paul Kagame, mais les Rwandais eux-mêmes. Niba mwaragiye inshuro 2 mu Rwanda, tubabarire Sira, ni gute Abanyarwanda bafashe iyi raporo, Abanyarwanda birenze Paul Kagame? Ils le perçoivent, les premiers échos sont plutôt positifs. Moi, j'ai parlé avec les diasporas, j'ai eu l'ambassadeur. Après, c'est un rapport de plus de 1000 pages qu'il faut mâcher. Et donc, j'ai eu l'ambassadeur hier soir du Rwanda, et le Rwanda reviendra vers nous, mais il se félicite déjà que les archives aient eu plus de 8000 archives sans précédent, aient été ouvertes. Uko bayibona eko za mbere ni nziza. Njyewe navuganye na diaspora, mvugana na ambasaderi, ariko nanone ni raporo ifite amapaji arenga 1000. Agomba kubaho igihe cyo kuyisoma yose. Ejo navuganye na ambasaderi w'u Rwanda. U Rwanda ruzagarukira Ubufaransa, ariko kuri ubu yishimiye ko habayeho ububiko burenga 8,000. N'ubwa mbere byabaye bwafunguwe. Et que, voilà, la vérité, la recherche de la vérité, la recherche de la compréhension commune, parce qu'il faut une compréhension commune entre la France et le Rwanda. Les 2 pays s'en félicitent. Ensuite, le Rwanda comme la France, quand on a un rapport qui sort, qui est un rapport de plus de 1000 pages, ils étudient, mais les premiers échos sont plutôt, je peux le dire, positifs. Nuko bimeze, ni ukuri kuko hagomba kubaho gushaka ukuri no kumva ibintu kimwe hagati y'Ubufaransa n'u Rwanda. Ibihugu byombi byishimye. Iyo hari raporo isohotse ifite amapaji arenga 1000, ibihugu byose byishimye. Nshobora kubivuga, eko za mbere ni nziza. Donc un rapprochement est possible. En tout cas, on va en parler dans la deuxième partie après une courte pause. Uko tubyumva, umubano hagati y'ibihugu byombi urashobotse. Turongera kuvugana nyuma y'akaruhuko gatoya. Reka mbace mu ijambo. Nubwo bari bamaze kumusaba ko bafata akaruhuko gatoya, uyu mugore wari umeze nk'uwanyweye ku nzoga yarakomeje. Je vous interromps. Pour être présidente du groupe d'amitié et pour avoir été 2 fois au Rwanda, donc j'ai passé peut-être 20 jours au Rwanda. Moi, j'ai toujours été bien accueillie. J'étais avec Hervé Berville, qui a représenté le président de la République. On était à la table des chefs d'État. On nous a très bien accueillis. Et moi, je travaille très bien avec le Rwanda, avec les diasporas. On se retrouve après une courte pause. Reste avec nous. Kuba ndi perezida wa groupe y'ubucuti, kuba naragiye inshuro 2 mu Rwanda,
namaze nk'iminsi 20 mu Rwanda, buri gihe nakiriwe neza. Nari kumwe na Hervé Berville wahagarariye umukuru w'igihugu, twari ku meza n'abakuru b'igihugu, twakiriwe neza, njyewe nkorana neza n'u Rwanda. Uwo wari umusogongero icyo gihe yitwaye kuri televiziyo, ikiganiro kikaba ari kirekire, bikaba byarageze n'aho yazamuye ijwi agasa nk'utukana, bigaragara ko ibyo avuga atabizi, kandi abandi bari bahari kuri iyo plateau ya televiziyo bo ni abantu basanzwe bazi u Rwanda, bamaze igihe bakora ku Rwanda. Nk'uko buri gihe yabivugaga, yagiye inshuro 2 mu Rwanda, kuri we akaba yumva ko bihagije, akanavuga yuko yagiye mu Rwanda bamufata nk'umunyarwandakazi, akumva ko bihagije kuba yavuga ku Rwanda. Reka dute tujya ku nkuru ikurikiraho yuko abakorana nawe bavuze uko yabatoteje. Umwambari wa FPR mu Bufaransa yifurije umukorera ko Sogokuru we yapfa neza. Dukunze kwibaza igituma abanyamahanga bamwe aho gushyigikira abanyarwanda bari ku ngo ya FPR bahitamo gushyigikira FPR. Rimwe na rimwe tugasanga barafatiwe mu bagore, mu kurya amafaranga cyangwa izindi ruswa zose FPR ikoresha yishushanya neza mu mahanga. Mu Bufaransa, ikihishe inyuma y'umwambari wa FPR, umudepite Sira Sylla, cyamenyekanye muri iki cyumweru cya mbere cy'umwaka 2022, aho mu itangazamakuru yo mu Bufaransa yashyizwe hanze nk'utoteza abamukorera kugera aho yifuriza umwe muri bo ko Sogokuru we yapfa neza. Mu nkuru dusoma mu kinyamakuru cyo mu Bufaransa cyitwa actu.fr, iragira iti: abafasha mu mirimo y'abadepite bafashe ijambo kugira ngo bavuge ubunararibonye bakuye ku mudepite wo mu gice gifite ubwiganze mu nteko, Sira Sylla. Ibirego bibiri byagishijwe mu nama ya Prud'homme, inama mu Bufaransa ikemura ibibazo hagati y'abakozi n'abakoresha. Aba bafasha abadepite b'umudepite Sira Sylla wa La République en Marche, akaba ari itsinda ry'abadepite ryubakiye ku ishyaka riri ku butegetsi, ryashinzwe nyuma y'amatora yo ku itariki 27 Kamena 2017, ryari riyobowe na Christophe Castaner, rigizwe n'abadepite 268 kuri 577 b'Ubufaransa, bangana na 46.4%, rikaba ryaraje gutakaza ubwiganze mu nteko ku itariki ya 19 Gicurasi 2020, bamaze kwigabanyamo amatsinda 2 mashya, ariyo irishingiye ku bidukikije, demokarasi n'ubufatanye, n'irishingiye ku gukorera hamwe. Bakaba baragaragaje imicungire idafututse, ndetse bashyikiriza akanama nkemurampaka k'aba Prud'homme ibirego 2 bimwerekeye. Icyo kinyamakuru gikomeza kigira giti: nk'uko tubikesha inkuru y'ikinyamakuru cyitwa Le Journal de Bœuf yasohotse ku itariki ya 3 Mutarama 2022, ikavugururwa ku itariki ya 4 Mutarama 2022, umudepite akunze kuba aherekejwe n'abafasha benshi mu mirimo y'inteko. Umumaro wabo ni wo gufasha umudepite wabo mu mirimo itandukanye, haba mu gace yatorewe cyangwa mu nteko rusange ikorera i Paris. Nk'umujyanama mu bya tekiniki, politike no mu butegetsi, umufasha w'umudepite aba afite umumaro ntagereranywa muri manda y'umudepite. Umudepite ni nawe mukoresha, kandi uburyo umufasha n'umudepite basumbana burasobanutse neza mu bijyanye n'amategeko. Gusa rimwe na rimwe imibanire ya kinyamwuga igeraho ikazahara. Niko byagenze mu biro by'umudepite wo mu gace ka 4 ka Seine-Maritime witwa Sira Sylla. Kuva yatorwa amaze gukoresha abafatanyabikorwa batari munsi ya 17. Mu mpuzandengo hashingiwe ku mibare, umudepite akorana n'abamufasha 3 kugeza kuri 6 mu gihe cyose cya manda ye.
kuri Sira Sylla abatari munsi ya 4 muri bo bahagaritse akazi kubera uburwayi bukomoka ku kazi. Niba umwe mu bayobozi ba politike wo muri ako gace amwita isoko ry'abafatanyabikorwa le supermarché de collab, ntibyapfuye guhirana gusa bitunguranye, hari impamvu. Mu gifaransa bagize bati des milliers de SMS abusifs, mu kinyarwanda reka tubyite ibihumbi by'ubutumwa bugufi buhutaza. Kugeza amagingo aya imibanire mu kazi yarahuritse ku buryo bukomeye cyane, kugeza ubwo bafasha mu mirimo y'inteko 3 barimo 2 bacyuye igihe n'umwe ugikora w'umudepite Sira Sylla bahisemo kumujyana mu rukiko rw'akanama nkemurampaka tribunal de prud'homme. Ni ubutumwa bwo kuri murandasi, ubutumwa bugufi bunyuzwa kuri telefone mu gicuku rwagati, ubutumwa bw'ibitutsi. Niko uwo mu kinyamakuru bise Martin yabisobanuye. Inkuru ikomeza igira iti yakoresheje n'imbaraga nyinshi ububiko bw'impapuro bunini bubumbiyemo ibimenyetso, nk'uko abivuga, by'itotezwa ryica mu mutwe. Itotezwa ryatumye ajya kubibwira akanama nkemurampaka k'aba prud'homme. Asa n'unaniwe, Martin agira ati nakusanyije ubutumwa 2,000 buhutaza. Karuvariyo Martin yabayemo mu gihe cy'imyaka 2 n'igice. Rimwe na rimwe uyu mudepite yahamagaraga se wa Martin mu gicuku rwagati mu gihe we yabaga adashoboye kwitaba. Ubu butumwa bwuzuyemo ibitutsi Martin yarabaruye bugera mu bihumbi. Mu magambo ye Martin akomeza agira ati uyu mudepite yabaga ambwira ko namugambaniye, ko adashobora kunyizera na rimwe, ko nakoraga akazi kanjye nabi. Ubutumwa bwanditse bwazaga buri gihe kuri telefone ngendanwa, habaga ari mu saa 6 z'ijoro. Iyindi mpamvu ikaba kunyuranya n'umukwabo w'ijoro kubera inzoga. Mu byo yibuka Martin agira ati yamatiye kutubahiriza umukwabo w'ijoro kugira ngo mushyire inzoga yitwa champagne. Iyo nangaga yarampangayikishaga. Nari nyifitiye icyizere, nagendaga ndushaho gukonja nkigunga. Martin yagiye kureba umuganga w'indwara zo mu mutwe, maze uwo muganga anemeza ko uburwayi bwe bwari bufite aho buhuriye n'igitutu kitabasha gusobanurwa yashyirwagaho ku kazi. Akomeza agira ati mfite igikomere cyakurikiye ihahamuka, siniteguye gukira vuba. Uyu munsi Martin ari mu kiruhuko cy'uburwayi, yafashe umwanzuro wo kwegera akanama nkemurampaka k'aba prud'homme ndetse ategereje icyemezo cy'uru rukiko. Ikinyamakuru gikomeza kivuga ko atari Martin wenyine, kuko ikinyamakuru Le Journal de l'Oeuf kivuga ko gishobora kwifashisha mu buryo bw'urugero ubuhamya bwa Mariya, nawe wabaye umufasha mu mirimo y'abadepite wa Sira Sylla. Nyuma yo kuva mu mirimo ye mu gihe kirekire gishize, yagize ati nakoranye na Sira Sylla mu gihe cy'amezi 7. Mu ntangiriro yari igitangaza, yerekana ishusho y'umuntu mwiza kurusha abandi bose. Uku Mariya yamubonaga byatumye yitanga atizigamye mu mirimo y'uyu mudepite wakomokaga mu miryango itari iya leta, société civile, wanatangaga icyizere cy'uburyo bushya mu gukora politiki. Mariya akomeza agira ati bidateye kabiri natangiye kubona ubutumwa saa 10 za mu gitondo guhera mu cyumweru cya kabiri nangiye akazi. Yambwiraga ko ngomba guhindura uko ibiro bye bimeze kuko nta cyagendaga. Byaje kurangira urugendo rwa Mariya rurangiye, yagize ati nashonze nshira buhoro buhoro. Umunsi umwe yambwiye ko ntacyo ndicyo, nta gihe gishize ambwiye ko ndusha abandi ubwiza. Nyuma yahindutse umunyamwaga mubi cyane. Ijoro rimwe muri 2 nakiraga ubutumwa butajyanye n'ibihe nabaga ndimo, byarangiye nsinzwe. Namenye neza ko yaragiye kundangiza. Mu gihe cy'amezi 7 twamaranye, yabashije gutuma nizera neza ubushobozi bwanjye. Sinabashije kwitsinda, nari naramaze kuruha bikomeye mu mutwe.
iyindi mpamvu ikaba ari urugero rubanza mu kanama nkemurampaka. Martine uyitegereje umwanzuro w'abaprud'homme ashobora gutekereza ku rugero rw'undi mufatanyabikorwa wa Sira Sylla. Urukiko rwanzuye ko avuga ukuri mu gihe gito gitambutse. Mu nyandiko mvugo y'ubutabera ikinyamakuru Le Journal de Bœuf cyabonye uyu mufatanyabikorwa wahisemo kudatangazwa yatsinze ku ngingo eshatu yari yaragaragaje mu rubanza rwe: itotezwa ryica mu mutwe, gukora amasaha y'ikirenga adahemberwa, no kwirukanwa nta mpamvu ifatika. Uyu wahoze ari umufasha mu mirimo y'abadepite yafashijwe n'ubuhamya bw'abantu batari munsi ya 19 bahamije ukuri kwe. Muri byose inama y'abaprud'homme yemeje ko Sira Sylla yagombaga guha ibihumbi by'amayero uwo yahoze akoresha. Twibutse ko uyu mudepite yahise ajurira iki cyemezo. Iyindi mpamvu ikaba ko yifurije Sogokuru gupfa neza. Umuntu yavuga nanone ibyo Fawzi yabayemo. Umwe mu bahoze ari abafatanyabikorwa kuva ku ntangiriro. Kuva ku matora y'uyu mudepite mu mwaka wa 2017, muri urugero rwe ikigaragaramo mu gikorwa cyo gukoresha undi mu nyungu zawe, manipulation. Mu nyandiko ye Fawzi yagize ati: Sira Sylla yanshinze kumugura telefoni igendanwa nkoresheje amafaranga agenda mu bikorwa by'inteko. Anshishikariza nanjye gufata imwe, ariko simbibwire bagenzi banjye baje kumbwira ko yababwiye ko nabikoze nabanje kumubwira, nkabimubwira byarangiye. Gusa ntibyarangiriye aho. Nagombaga gusubiramo akazi kakozwe na bagenzi banjye kuko batari bashoboye. Uyu mudepite ntiyaburaga kuvuga ko abafatanyabikorwa be bamunukira, abandi bagorwa n'akazi. Igice cya nyuma cy'ubuhamya bwa Fawzi gifite icyo kivuze kurusha ibindi. Yagize ati: ku iherezo ry'igihe cyanjye mbere y'uko ntirukanwa, Sogokuru wanjye yandikiwe ibitaro. Kuko nabashaga guhura na depite, namunyesheje ko ngiye ku bitaro. Umudepite yarampamagaye uwo mugoroba ambwira ko nirukanwe. Ankurikiza umuvu w'ibitutsi bitagira ingano. Yifuriza Sogokuru gupfa neza mbere yo kuva kuri telefone. Kubera iyo mpamvu abandi twakoranaga babujijwe kongera kunyegera, mpabwa akato. Nubwo ubu buhamya butagira ingano, dushobora no kuvuga amateka ya Chloe yabayemo. Chloe nawe yabaye umufasha mu mirimo y'abadepite ya Sira Sylla hashize imyaka 3. Yakoranye amezi make gusa n'uwatowe mu gace ka Saint Martine, nyamara yahuye n'urwo Martine na Mariya bahuriye narwo muri aka kazi. Uyu mutegarugori yagize ati: bikimara kuba nabaswe n'agahinda, ibyabaye ku bandi nanjye byambayeho. Nakiriye ubutumwa bugufi kuri telefone mu masaha ya saa 8 na saa 9 za mu gitondo. Umunsi umwe yari yishimye birenze urugero, atubwira ko nta n'umwe twari buwanye, atwita abakundwa be. Hanyuma twabaye nk'ababyemeye batabyemeye, ahita atuzinukwa, atangira kuduhandagazaho ibitutsi. Nagiye nakira abagenzi banjye baturitse bakarira. Iyahamuka no kubihirwa. Chloe avuga kwiyahamuka, ariko akanavuga no kubihirwa mu kwiyemeza imirimo ya politiki. Yagize ati: nagize ukwemera muri njye ko nta bushobozi na buke nsigaranye. Sinashakaga kongera gukora. Amaherezo, hatitawe ku bitero yagabwagaho, yahisemo kuva iruhande rwa Sira Sylla areka akazi. Tubamenyesheje ko yaje kongera kubona akazi ku wundi mudepite. Ariko ntibirangirira aha. Undi watowe mu gice gifite ubwiganze muri guverinoma no mu gace yatorewemo, yatubikije ibanga ko nawe yakubiswe n'umurabyo. Uwo munyepolitike akomeza agira ati: nahise nangira kumwirinda. Nahise bumenyesha ko mfite ubuzima bwihariye butandukanye n'ubw'akazi. Ariko uyu mudepite nk'uko abivuga, we yari afite amahirwe yo kutaba umukozi wa Sira Sylla. Akomeza avuga ko bamwe mu bakoreraga Sira Sylla bamumeneraga ibanga, bakamubwira ko gukorera uyu mugore bikomeye.
nyamara amushyiramo imiyaga avuga ko Sira Sylla yatangiye politike mu gihe gikomeye, ko abanyepolitike bo mu gace ke batamwakiriye neza, ko byahinduye byanze bikunze imibanire ye n'abandi. Ikinyamakuru cyanzura kivuga ko cyagerageje kuvugisha uyu mudepite Sira Sylla mbere na mbere, agahita avuga ko ibyo byose byamuvuzweho ari ibihuha, yanga gusubiza ibibazo kuri telefone, agira ati ntacyo nshaka gusubiza kuri ibyo. Abanyamakuru ba Regional RBF bahise bamwohereza ibibazo binyuze mu butumwa bwa email kuri murandasi, bakaba bari bagitegereje ibisubizo igihe inkuru yasohokaga. Abahoze bakorana na Sira Sylla bongeye guterana bategura dosiye nshya. Kuri iyi nshuro ntibakeneye guhura n'akanama nkemurampaka kagizwe n'abapuridome, ahubwo barashaka kujya mu manza nshinjabyaha. Aha niho amakuru yacu arangiriye kuri uyu munsi. Reka twongere twibutse ku batarabikora kuduha subscribe, kuri mwe mwese kuduha like no kuza gusangiza abandi ikiganiro niba mwagikunze. Njye twari kumwe ndi Constance Mutimukeye, murangwe n'amahoro n'urukundo, mugire icyumweru cyiza.